Nuko nyine basaba ibyabo. Kandi aribo bari kubisaba. Turi kwibuka ku nshuro ya 30, ariko ndashima ingabo zatabaye nanone abari bazira uko bavutse, by'umwihariko mu magambo make ya nyine, ndashima Nyakubahwa Perezida Paul Kagame ndetse n'abandi bagize uruhare mu gutabara abari bazira uko bavutse. Ubwo ntabwo murakoze, Imana izasubize aho mwakuye. Ese najya umubyeyi wanjye namubwira ibyo mwamuhaye, ndabimushyikiriza. Murakoze, twibuke twiyubaka. Dukomeze twihanganisha umusore wacu, Imana muhe gukomera muri ibi bihe. Numva tugeze ku musozo w'igikorwa cyacu cy'uyu munsi, tugiye kwakira umushumba w'ururembo, uhagarariye umushumba mukuru muri iki gikorwa, kugira ngo adusoze yanadusabire n'umugisha. Dusabe n'abaririmbyi n'abashubatse kuri buri wese muhaguruke aho muri. Si ngombwa ko tugaruka, ahubwo dushimire Imana abanye natwe, kandi dushime n'ubutumwa twahawe, Kandi muze kugereza ubutumwa ku bandi batabonetse. Nyakubahwa Mana yacu, reka tugushimire kuri uyu munsi wahaye. Dutangira twakoretse kino gikorwa cyose kandi cyagenze neza. Dusabiye umugisha abantu bose bashyizemo uruhare, ariko tugiye gutandukana, umuntu wese uri hano kadusengeye u Rwanda n'Abanyarwanda, dusengeye ubuyobozi bwacu bukuru bw'igihugu kugira ngo ukomeze kuduha umugisha wagutse. Tugushimiye ko waturinze muri iyi myaka 30 irangiye, kandi n'imyaka iri imbere urayizi. Bana natwe uko wazanye natwe tuza muri kino gikorwa, no gutaha ariko bana natwe. Murakoze Mana, mu izina rya Yesu, amen.